Mama wa Marika akimara gutirimuka aho, arenze ishyamba, atangiye kuzamuka umusozi, umuyaga uramanuka urahuha, urahuha ahantu hose mu ishyamba, unyeganyeza ibiti, noneho akanyugunyugu gatangira kubura amahoro. Umuyaga uragahuha, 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 kabwira Marika kati: "Ngiye kwigurukira, ngiye kwigurukira, hano hari umuyaga mwinshi. None se waje tukagurukana?" Marika arakabwira ati: "Riri, rwose ngewe ntuguruke ngo unsige, kandi urabibona ko nta mababa mfite. None se nagurukana nawe gute?" Riri aramusubiza ati: "Gira gutya, haguruka uhagarare, ugire amaboko yawe gutya, nkwigishe kuguruka." Marika aragasubiza ati: "Riri, ntabwo abantu baguruka, twebwe ntabwo tuguruka. Mwebwe muraguruka, inyoni ziraguruka, ariko twebwe ntabwo tuzi kuguruka." Riri aramusubiza ati: "None se ko umuyaga ubaye mwinshi, nkaba ntashobora guhama hamwe, nkaba nshaka kuguruka, biragenda bite?" Riri amubwiye atyo, bituma Marika atekereza cyane. Aravuga ati: "Aka kanyugunyugu nikaguruka, umuyaga uragatwara kure, ntabwo ndi bwongere kukabona. Ubu se mbigenze nte?"